ntawe ninya nawe ngaburira nawe njiwe ntumero ubwoba umuntu wese witekereza gutyo iri anti sportif kino ibirarane yakinwa duhereye ku mukino w'umunsi wa mbere wa championnat wagombaga guhuza APR FC vs Rutsiro nkuko bigaragara mu ngenga bihe ubyibuke Karenzi ya championnat murakoze bishari karasira colonel retired chairman wa Ferwafa abimenyesha Ferwafa ntigeze amenyesha na ligue babonye ibyo byose ntibabonamo imitego ngo bayisomemo bavuge ngo byagenda gutya ubwo bafata jurune bakayikubita mu mibyizi yose ira jurune ya gatandatu byari kwatwara iki cyane cyo cyari cyawe muri weekend icyo kikwereka ko abantu baragenda bakicara ntibagisha inama Premier League ufata jurune ikayinaga mu mibyizi byari kwitwara iki yose ko ari ya gatandatu muri weekend bagashyiramo ikirarane none se Premier ikirarane cyabujije jurune kuba Juni ya jivanga ni birarane. Bya bitwaye iki? Ka. Ariko izo santima bitwaye. Ndakubaza. Amamwe uravuga ngo imyasoro tejune. Byasoro jurune. Nyine cyo mvuga, iyo baza kubikuni icyo mubwiye hari kintu ukora mu rwego rwo kugira ibyo wirinda. Nta ni cyawe wenda ukozemo ariko uvuga utereka nkumire. Umupira wacu uba mu rusaku uba ibintu byinshi bamwe iki maranga mutima mukwirwanaho ni iki ko rero kugira ngo tubyirinde dore Ferwafa byatumye abantu bayitera ikizerwa niriga ndi kuvuga yabitekereje cyo ati Ferwafa bisa nkaho yataye agaciro imbere y'abafana nta muntu ukizera Ferwafa tubutabeshyanye tuba tuzi ko nta butabera buri buveyo byose bikorwa ari amanyanga rimwe rimwe akuzima mbega cyangwa ligue rero ahiziye abantu agiyafata ahiziye ligue ntiyahita ifata iryo somo ngo ibibazo impamvu Ferwafa yaje guta agaciro ligue y'abantu bakanayakira nayo mvuga bati tugize amahirwe turaruhutse ibitekereze icyo kintu gishyira afite ubwino urumva oya mu nce mwije amako kantu ni muri kukumva ukufata umukino wa derby bakakuta kwa gatandatu juru n'indi gatangira kwa mbere byari gutwara iki wa kipe yose ako sereje nari gutwara iki ibyo bintu burana n'urugero rw'ikintu cyari koroshye ibintu nyine kibazo cyabaye iki cyabaye ko muri bafashe championnat yari hari mu kinaga hahandi none usunika kirani bagita bagita nimara vuga ko ikirani bakiza ni muri juru ko rimeze bafashe ikirarane cyari yo kiraza gisunika match ya gasogi kigiza ibintu ya perere 90% ariko na 90% kandi munarabe yekereba ati 90% bitewe na tombe ya match ntiba mu mahoro ngo bitewe na tombe ye iri bubere mu misiri mukanya ati imache ntibera mu mahoro ngo tendo ngo ngo saza uko tombe riri buze ishobora kuzaza amavuba azahera hanze ariko ni ahari nyarugenge ngo biragoye aho hanze ku 25 se bakira umutoza ayiha icyumweru oya icyumweru sa kiki cyabuze match imwe kuba ntabwo byatuma match itabarira match yo kuri 19 cyane iri Roven ntabwo yamanze kunye icyo magaze ubwo bwari buhari bwo kwirinda izi vururu ni regime honga kandi ibintu biri bigonga regime ndimo kwereka inzira zari gutuma bigenda neza ntawe bibangamiye atubwira Karenza turibeshya cyane nawe mwana wo muri APR abantu bo muri APR babwire ngo ari n'ababeshyera rikari singuye se ariko ntusome izina ndakuze
nushaka ko risome wombabarira dushize kwa musome oya babarira nta risome oya umva ati Karenzi wibeshya cyane sawa nta kibazo cyakuba uri kwiganya banyandikiye cyane decorate banyiminiro wanda Karenzi ubu ntabwo ufite Karenzi nagushyigikiye ko hari uburyo hajye bakoreshwa n'ubwo buryo bwo kutagira ubangamirwa hirindwa nizi mpaka zitari ngombwa reje iyi match umva nkubwiye icyo mpagazeho ni kimwe iyi match ishobora kutaba sibyo kubera ko nurugero icyorezo cyateye sibyo nkuko basubitse kwita izina ariko kare na match bashobora kuyisubika ibyo simbi hari icyo utahindura sibyo match ishobora kutaba kubera ko umutoza w'Amavubi yisararanza ati wenda ni mukina deribi mfite match le 25 sibyo ntabwo nzayikina bagafata icyemezo bati match ivuye ibyo ndabyumva ariko impamvu z'uko nyuma y'ukwezi APR ifite ibaruwa ifite karandiriye ko izakina match sibyo haba buri minsi icumi ngo ntabwo nkina match izo mpamvu sinzishye zaba zinababaje n'umuntu wese uzishyigikiye biri anti sportif ariko kuko ibyo uvuga byo biri sportif yes kuko wabimenye bihuje ibitekerezo byawe n'undi wese n'umufana wa APR uvuga abantu baba muri APR n'abanti sportif bandi sirare ntabwo navuze ko ari anti sportif ariko bise ngo iki ubwo igikorwa n'uko bivuga ko ntawe ninya ntawe ngaburira ntawe ndyiwe ntumero ubwoba umuntu wese witekereza gutyo biri anti sportif ubwo hirya leta abantu bayanditse bari anti sportif cyane biri anti sportif leta ni anti sportif wowe yanditse yakoze igikorwa kiri anti sportif ufite umunota wo gukosora ufite umunota wo gukosora serious wahoze uduhingereza mu bwongereza no mu bindi bihugu atubwira hano ikirane cyaje kwivanga muri shamba muri juru y'abongereza wenda n'urugero kikaza kikinagamo yagereze yageze n'asobanura mu bwongereza ikirane cyaje ivanze muri jurune hari ikipe izakina match ebyiri ku munsi hari ikipe izakina match ebyiri ku munsi muri izi mbago zino jurune zirimo ihihe zombi izo za peri na rikaje ariko se neje wowe uzamana ikira match hagati ya match n'indi hajya mu masanga Karenzi buretse hagati ya match n'indi hajya mu masanga ya rejisi hari ikipe izakina match mu masaha 72 bakina match ebyiri ibyo uvuga byo kwivanga ni ibi deribi izaba ku wa gatandatu izakina ku wa kabiri APR ikine ku wa gatatu ari no gukompureyininga akaba ari kompureyininga kuko izakina ku wa kabiri mu gihe APR izakina ku wa gatatu kandi bakiniye rimwe sinumva ikibazo aho kiri njyewe cyo mbona njyewe amakuru mfite regisi amakuru ngiye mfite ni uko abantu bo muri ligue iki kintu iki kibazo gisa nk'aho cyabarinze biba ngombwa ko bajya kwitabaza hehe muri Ferwafa bageze bamwe mu bantu bo muri Ferwafa bamwe baravuga ngo uko mwafashe banyoye babitera ukwatsi barababwira ngo uko mwafashe icyemezo cyo kujya gupanga izo fixtures mukabitumenyesha tukabinyuza mu maso tukabibarekera abari nako mujya kwicara mugira ute mubikemure bamwe babiteye utwatsi harimo n'uwaje kuma n'ayo mategeko mbona ko kuko n'ategeko rigenga iki ibirarane hari uwamayemo ayo mategeko bafite muri Ferwafa y'ibiranga nyine amategeko yo kuzakina ibirarane mbona ntayarimo ariko andi makuru mfite ni uko bamwe muri Ferwafa mbere yuko bajya gutegura nyine izi fixture champion itaratangira bamwe babwiye haji bamwe no mu banyamuryango bamwe mu bayobozi b'amakrebe babwiye perezida wa ligue ko agiye gutegura fixtures hakiri kare yabaretse kuko byasabaga ko babanza bakarindira igihe aya amanuzi azasohokera amatariki y'imikino nyafurika izabera bamubwira ko agiye gupanga fixtures kare bishobora kuzateza ikibazo bamwe mu banyamuryango ariko bamwe bari hafi ya perezida wa ligue umwe umuri hafi aramubwira ngo twayisohora n'ubundi nta kibazo kandi bamwe muri iyo ligue enjeniyeri niyitanga Desire oya ntabwo mvuze amazina ibyo niwe ubyivuze ngiye ntabwo nashatse kuvuga amazina y'abo bantu ariko bamwe muri ligue barimo bavuga ko match igomba kuba abandi bakavuga ko itagomba kuba kandi bamwe muri abo ikirimo cyo hari n'abari kuvuga ngo match nitabanga baregura muri ligue
ngo na kongo match igomba kuba itaba ngo bakegura abo bagomba kwegura n'abakiriye kibiri ngo bakegura ngo match iraba ndagira ngo menyesha ngo basanje kuzanamo impande kandi ligi reberera amakipe yose ntabwo baje kuba abaheza ngundi bikipe imwe nibyo nababwiye nti sibyo iderbiraza kwa ibi bintu bari kwikoreza ari abantu baragwa muri surface batazi ibintu bari gukina nabyo.